basuhuzanye ngo amahoro y'Imana bane nawe. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Ayu. Buri muntu nahobera mugenzi we ubwenge. Niyo yamuhereza uta amahoro y'Imana abane namwe. Twese tuhuje ku mugambi wo kwakira Green Party yacu. Buri muntu nahobera mugenzi we kabizo. Oya ntabwo ku ngufu. Nisizigura pastor nzi yuko bivuze bamwe bagafata abandi ku ngufu. Bagafatira bari bagiye gufata abandi ku ngufu. Nabyibone. Kandi ibyo bintu byose tugomba kubica. Bimeze neza. Ko mutavuga bimeze neza. Yewe nari nzi ko rero. Oya, reka ngubwire. Y'abantu bakweretse yuko badafite morale. Nawe bereka ko mwayo ufite. Twigendere. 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 Ariko murabona na televiziyo. Sito. None reka mwere. Umusije kugwa abantu cyane. Guhera hariya kuza utambutse umuhanda ariko. Ubona tujye kurusha. Uri tayari? Ndi tayari. Tayari? Tayari. Banza ryo tizesha. Oya warya tize se wagira. Jewe rero buryo uko ngaho reka nze ndeze. Hajya mu ruhande? Ntiwambuka umuhanda. Umuhanda gusa. Oya wowe ni hari yanjye waje ngaha. Sawa, bagiye umuhanda. Ngaho banza. Oya ni wowe. Banze. Banze mwije bane ntabwo bafite. Green Party! Green Party! Baca umugani mu kigande ngo wagaraki. Sinzi umuntu mpamagaye reka nzi. Oya ngo nubwo. Uhamagara uwitinya ubwoba. Ubusi ugiye birazomera ntacyo. Reka ninyuka. Green Party! Wenda nanjye ndagufata. Ongera. Nongere. Green Party! Oye. Reka dawo. Urumva mbere ntinze kubona. DJ. Namutsinze reka mutsinda no kubyina. Nari utugenda. Kwaji. Nari mbere ndi. No bantu. Dina. Jo. Umunyarwanda yibonamo. Amasu cyangwa twigendere. Amasu. Nakubonjaga kubyuzi. Nakubonjeje. Wendebere nanjye umuntu ndi. Nakubonjaga. Ubuso ni rushanwa koko. Ngaho ndusha. Ongera DJ twagiye. Reka imodoka yangutse. Imodoka nayo yari kugutiza umuriro. Ari kugutiza umuriro. Yagiye. Uretse haje n'inzira haje n'inzira. Ariko ntabwo ari ubwo bari imodoka. Ahagaze reka ngende. Umugongo wanyurahavunikiye kabisa. Ariko ibyo byose bigira ntsinzi. Ariko noneho ubu tugiye kugenda DJ. Hano hari rezo cyangwa ntayihari. Noneho ubu tugiye kugenda twese tubyine. Kandi ari nako twakira perezida w'ishyaka ryacu arahageze. N'amashyi menshi. Amashyi menshi cyane. Wari amashyi menshi cyane. W'ishyaka ryacu Green Party arahageze. Green Party Green Party arahasesekara ni Dr. Frank Habineza Nyamwese. Mwari mumuzi kuri televiziyo.
amashyi menshi cyane kwakira ishyaka ryacu amashyi menshi cyane turabona morale tumwereka ko ni wacu igihe aradusobanutse kuri morale nyinshi cyane bagiye n'abadije itaza kuntanga ikayiha nijya ufite nimero z'Imana njyenyine ndabibahamagarira amashyi menshi cyane amashyi telefone mama nabaye bite abashyi kugira ngo igire imbere ahantu hari rezo mureke Imana idutelefone ahantu hari rezo mureke Imana idutelefone fata amakara ucana imbabura amashyi fata amakara ucana imbabura fata amakara ucana imbabura ugerageza amazi Imana iraguha ifu fata amakara ucana imbabura uyu munsi turarira ku maparato ya bene uyu munsi turarira ku maparato ya bene uyu munsi turarira ku maparato ya bene ku maparato ya bene cheza amashyi amaparato ya bene nyagasani turarira ku maparato amashyi amaparato ya bene ugiye gukura ugiye gukura uragendana n'ibishimwe cheza ugiye gukura ugiye gukura ari mu ijuru nanjye ndi mu isi afite parere arimo arafotora ari mu ijuru nanjye ndi mu isi afite parere arimo arafotora Yesu ari mu ijuru nanjye ndi mu isi afite parere twagiye aho murakoze cyane banya kuwa muteraniye hano barwanashyaka b'ishyaka Democratic Green Party ndagira ngo muri aka kanya twakirane ndasaba kugira ngo mere ku bagize komite y'akarere ka Kamonyi wari hano badusuhuze urwego rw'ishyaka Chairman arahari reka nakire perezida w'ishyaka ku rwego rw'intara y'Amajyepfo Bwana Ferdinand dusuhuze Green Party Kamonyi murakoze cyane ndagira ngo nsabe abakandida abakomiseri b'ishyaka Green Party bahaguruke badusuhuze Green Party oye! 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 Kamonyi oye! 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 murakoze dufite umunyamabanga mukuru w'ishyaka wungirije n'umunyamabanga mukuru bahaguruke badusuhuze Green Party demokarasi ibidukikije nihohereza nyakubahwa vice presidente wa mbere na vice president wa kabiri
Madamu Mikarine na Bwana Gashigi Leonard badusuhuze. Green Party oye! Kamonyi oye! Murasobanutse. Reka dusabe nyakubahwa perezida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Bwana Dr Frank Habineza, kuba mwibuka akaba yari n'umukandida perezida mu matora ya perezida wa repubulika yabaye mu mwaka ushize. Kamonyi oye! Diara oye! Republika y'u Rwanda oye! Green Party oye! Ndabakunda cyane. Murakoze cyane. Ishyaka Green Party ni ishyaka ryemewe na leta y'u Rwanda, nayo mpamvu ahangaha dufite umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge. Nagira ngo musaba dusuhuze kandi aduhe n'ikaze ku butaka bwe. Murakoze nyakubahwa. Amakuru Amashyi menshi cyane, munyereka ko mukunda gitifu wanyu ariko. Murakoze. Twagira ngo rero tubahe ikaze, tubabwira ko baruwa yanyu isaba kuza kwiyamamariza ahangaha twayibonye, n'isaha twe twayibonye, tukaba twaje hano kugira ngo tubakire, tubahe ikaze mwisanzure. Umutekano wose murabizi mu Rwanda n'aha muri Runda ni amahoro. Gahunda zanyu rero uko mwaziteguye muzikurikiranye neza nta kibazo, natwe twaje kugira ngo tubakire hato mutagira n'akabasitaza mu rugo rwacu, aho mwagira akabazo natubwira tuba. Murakoze. Murakoze nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge. Ndagira ngo rero muri aka kanya, mbere y'uko twakira abatugezaho imigabo n'imigambi y'ishyaka, ndasaba mu kanya kaza kuza ko nyakubahwa perezida w'ishyaka twereka n'abakandida depite. Ndagira ngo abashyushyarugamba bacu bagaruke, abantu bari bakibakeneye. Abasore bavuze ngo ndabemera bakina filime. Ndagira ngo hano ntabwo ari byo gusa bakora n'ibindi. Ndagira ngo Kibonge na Gasasira bagaruke, noneho babiyereke no muri filime. Aho! ihangane inkono y'Imana nta kujabura. Ababyemera amaboko hejuru, ababyemera amaboko hejuru. ihangane inkono y'Imana nta kujabura. Sibyo? Hagati aho ngaho rero nubwo inkono y'Imana nta kujabura, ariko dufite umushyitsi hano muramukumbuye ngo yanze gutaha gusubira iwabo i Burayi ataragera ahangaha igihano, none yagarutse. Ubwo si urukundo rwinshi, ariko kugira ngo agere ahangaha turabikesha Green Party. Amashyi menshi kuri Green Party. Hanyuma rero avuguri indimi zo hanze, ariko natwe turagira ngo tumwereke yuko rwose natwe abanyarwanda twasoma by the way, nta muntu uri bugenda adasobanukiwe. Murabyemera? Welcome to Lakunkan. Ndawa. Muraho namwe. Muraho namwe bashyitsi bakuru. Namwe ab'inyuma muraho. Akigera ahangaha kuva wababona yibajije ngo niki cyabaye hano. Abonye ukuntu mucyaha mwese museka, arabareba mwese baritegereza, bahita yumva yabasoma kubera ubwiza bwanyu. Amashyi menshi. Ariko ahangaha nta kindi yabibajije cyane, yarebye arareba arabitegereza mwese ibice bibiri, arangije ahita abona ko isuku igira isoko. Ibyo byishimo bifite aho byaturutse, ni ku bantu bicaye ahangaha mubona hano, ni abantu mubona bicaye ahangaha. Amashyi menshi kuri abo bantu. Ikindi cya kabiri,
ikintu yishimiye cyane na kati kulikuna murabona umuyobozi wacu w'umurenge wacu na kati kutikuna arasobanutse mu muhamasi na kati kuna we nta kuntu namwe mutasobanuka neza nk'umuyobozi wacu na kati kuna amashyi menshi ku muyobozi wacu na kati kuna ahangaha none tugeze ku cy'ingenzi nyamukuru na kati kuna ko Green Party na Green Party ko yicaye aha na kati kuna ka ahubwo babwira ngo ku itariki na kati kutikina itariki 3 z'ukwa cyenda na kati kwa ka ubwo dukunda natwe tuzatore ishyaka Green Party ku itariki 3 z'ukwa cyenda na kati kwa cyaya amashyi menshi na kati kwa nya aravuga bizaza neza ko akanya kwatika tuzagaruka aho tuze kubashimira arabyiyumva mitsinda nsayiyumvamo arabyitsinda yiyumvamo irimo kumukirya mwari banye ku itariki 3 na kati kwa nya arabarahiye ababwiza ukuri Jana ubamere ngeze muri Afrika. ngo ni ubwa mbere ageze muri Afurika nabyo ndabisubiramo neza Ni Kinyarwanda cyanye ni mucyaya. ikinyarwanda cye n'igikenya Kubera ndi umuzungu. urabona ko ari umuzungu N'uruhu rurabigaragaza. n'uruhu rurabigaragaza No mu Rwanda ni ubwa mbere. no mu Rwanda ni ubwa mbere Ariko Green Party ariko Green Party irasobanutse ibi ngibi avuga. aha irasobanutse Irasobanutse. cyane Kandi tuzayitore. kandi tugomba kuyitora Jewe nabakunze buryo mwese mukeye. ngo yabakunze uburyo mwese mukeye Ariko nabonye umuyobozi wanyu mbona byose birangana byose niho mbira. yabonye umuyobozi wanyu abona ko mwese mbese byose bingana guca kwanyu mufite aho mubikura Iyo abantu bakeye buriya no mu bwenge baba bakeye. iyo abantu bakeye burya ngo tuba tunajijutse amashyi menshi ariko ko tujijutse Hanyuma ndagira ngo mbaragize Imana aragira ngo abaragize Imana abasengere sindi umukire cyane ntabwo ari umukire cyane ariko buri muntu mwemereye indege ariko buri muntu ariko iyo Mana niba utayishimira ikibazo mugiye kumbwira ngo mbigishe no kuyitwara ariko Green Party irahari Green Party irahari nicyo gisubizo cy'ibintu byose nzakomeza ngorane nayo azakomeza akorane nayo ibintu byose ndabizi ko tekinoloji mu ngamba zabo barazifite ibintu byose iby'amashuri ibya mituweli iby'imisoro iby'izabukuru byose Green Party yabitekerejeho niyo mpamvu natwe tugomba kuyitora tukayituma ikajya kutuvuganira mu nteko ishinga amategeko ibibazo by'ubutaka ku bibazo by'ubutaka njyewe ibibazo by'ubutaka nabyo mfite nibera mu kirere wowe ibibazo by'ubutaka yibera mu kirere imba ari inyoni ni ko simbi nibera mu ndege ni mu ndege mubonera amashyi nawe ariko mu muhamasidi kubera ndi umukire kubera ari umukire reka mbasengere nako reka basengere ndabasengera mu kiwacu arabasengera mu kiwabo nakati kuna ahangaha bwose mubona nakati kuna Kamonyi bose ahangaha muri Kamonyi nakati kuna Kirana aragira ngo baragize Imana okana kati kuna ababwira bereka mu bwenge bwanyu arabumva n'itsinda arayibabonamo iramukirigita irangeye nakati kuna tuzagaruka ahangaha natuye insinzi hano tuje kubyina itsinzi ahangaha dusangira n'abantu baduhamaze nakati kuna tubereka ko nta kibazo bazatujyana Green Party yose Green Party yose nakati kuna amena aragira ngo ababwire ngo mwese amena ndabakunda cyane arabakunda cyane mu gitondo ndasubira i Burayi mu gitondo arasubirayo i Burayi niduhurira i Remera ubwo nawe umenye kuri Burayi umenye ko nari Burayi urakoze cyane kuvuga ngo ya ndege ni kwa siperi ndabeshya ntabwo muzajya mwereka ariko murakoze cyane abavugabutumwa mwabakunze baza kugaruka reka bajye gukora umuti murakoze cyane ndagira ngo nakire abakandida depite batugezeho imigabo n'imigambi reka nsabe bwana Ferdinand kandida depite Ferdinand yigire hino
akaba na chairman wa Green Party mu ntara y'Amajyepfo. Green Party oye! Kamonyi oye! Murasobanutse. Uko magazanga nk'uko bivuze amazina yanjye ni Kamudina, nkaba ngiye kubagezaho imigabo n'imigambi y'ishyaka riharanira kurengera ibidukikije Green Party. Green Party nk'ishyaka rireberera rubanda cyane cyane ryita ku bibazo bafite, yifuje gushyira imigabo n'imigambi yabo ku mwanya wa mbere kuruta kwita ku bindi byo hanze y'inyuma y'igihugu. Green Party ikintu cya mbere yashyize imbere mu migabo n'imigambi yayo dufite muri iyi manda y'abadepite tugiye kuzatora ku itariki 3 z'ukwa 9, icya mbere hari ikibazo kiba mu baturage cyo gusorera ubutaka. Ubutaka nzi yuko ari gakondo, nzi yuko wavutse ukabusanga. Green Party mu migabo n'imigambi yayo ifite, nimuramuka muyitoye ikagera mu nteko ishinga amategeko, nuko itegeko rya mbere izabanza gushyiraho ari ryo gukuraho imisoro ku butaka. Icya kabiri, Green Party hari amategeko bagenda batora ariko batabajije abaturage. Nk'urugero, hari ibigero fatizo bagiye bafata ngo inzu irengeje miliyoni 30 z'amanyarwanda hari amafaranga izajya igomba gusora. Ibyo nabyo nka Green Party yabitekerejeho, imaze kubitekerezaho isanga nigera mu nteko ishinga amategeko icyo kintu igomba kugikuraho, ikabanza ikabaza abaturage ese mubyumva mute kugira ngo dutore iryo tegeko. Green Party rero nimuramuka muyitoye ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 muzaba mumeze nk'aho mwibereyeyo. Banyakamonyi, Banyerunda, Green Party ntago yabarenza ingoyi, yabatekerejeho nk'uko itekereza ku banyarwanda muri rusange. Icya kabiri, mwajya w'urubyiruko ntago nagera mu nteko ishinga amategeko ngo ndeke icyo turuvuganira. Itegeko tuzabanza guhindura ni ukureka kwitwa Rwanda rw'ejo buri gihe batubwira ngo turi Rwanda rw'ejo. Turifuza kuba u Rwanda rw'ubu, tugakorana n'abo bakuze n'abo basaza kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi badusigire experience z'ibintu bagezeho, kugira ngo natwe dukomeze kubaka u Rwanda abantu bose bafatiraho urugero rwiza. Green Party nimuramuka muyitoye nk'uko twaje hano kubasaba amajwi no kubagezaho imigabo n'imigambi yacu, ku munsi wo gutora muzatora ahantu hari ikizu, inyoni cyangwa igisiga cyitwa kagoma kireba kure kurusha ibindi. Imigabo n'imigambi rero Green Party ifitiye urubyiruko cyane cyane kureka kwitwa Rwanda rw'ejo tukitwa Rwanda rw'ubu kugira ngo tubashe kwesa imihigo, tubashe kugira icyo twigezaho. Yatekereje yuko hari abana cyangwa urubyiruko rwiga imyuga ariko bakiga ariko ntibahabwe ubushobozi bwo gusohoza ibyo bize mu ishuri. Green Party yatekereje yuko nigera mu nteko ishinga amategeko izabafasha kubona ibikoresho nyuma yo kurangiza kwiga ayo mashuri y'imyuga, ikagenda ishyira buri mu mudugudu igashyiraho santere y'ibyo bikorwa mwize, y'iyo mirimo mwize. Niba warize kubaza, niba warize kubaka, niba warize gukanika, ikagenda ibahereza ibikoresho kugira ngo mubashe kwiteza imbere kubera ibyo ngibyo mwize. Green Party ikindi yatekereje ku rubyiruko, kubafasha kubona inguzanyo. Urubyiruko tujya kwaka inguzanyo, bashyizeho ngo ikigega PDF ariko ndakeka kitagikora. Niba kinagikora ariko ntabwo urubyiruko banza kitureba. Tuzaharanira gushyiraho amategeko afasha cyayorohereza urubyiruko kubona inguzanyo ku buryo byoroshye. Ivuga ati niba waramaze kwiga na diploma yawe yaba ingwate tukaguha inguzanyo.
ukabasha kwiteza imbere kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi ibyo wize bibashe kugera gute, bibashe kukugirira umumaro. Nimuramuka rero mutoye Green Party, muzaba muyitumye, muzaba muri intumwa, tuzababera intumwa nziza, muzaba mumeze nk'aho mwibereyeyo, muzajya muvuga ryijyane, tuzajya tugaruka kubasura tubabaze ibibazo, ibyifuzo mwifuza yuko twabagereza mu nteko ishinga amategeko kugira ngo bitorwe nk'amategeko. Green Party ikindi nimuramuka muyitoye ku itariki 3 izabatorera amategeko arengera ubuhinzi. Icyambere kugira ngo twihaze mu biribwa, nimuramuka mutoye Green Party izashyiraho itegeko ryo guhinga buri wese bitewe n'icyo umurima we wera. Ntabwo bavuga ngo hinga ibigori kandi bitahaba, ntabwo ngo hinga imyumbati kandi itahaba. Green Party rero nimuramuka muyitoye, nk'uko abantu benshi bayita kimaranzara, izabafasha gutora itegeko ibarengera mu byo muhinga ku butaka bwanyu, mutagisorera bwa gakondo ku buryo muzihaza mu bihingwa. Rero Green Party iyo niyo migabo n'imigambi ibafitiye urubyiruko no mu buhinzi no ku butaka. Ntago ndi bwizimbe mu magambo, hari bagenzi banjye nabo baraza banyunganire. Nimuramuka rero mutoye Green Party, ibyo mbabwiye ni impamo. Nibitaba impamo tuzagaruka mu bitubazi, tuzaba tubaye intumwa zanyu, tuzaba tubaye abagaragu banyu bo gutumwa kandi tugatumika. Murakoze rero Abanyakamonyi, ku itariki 3 gahunda mu gitondo muzindutse muzagenda murebe ahantu hari iki kirango cy'inyoni y'ikizu, mushyireho igikumwe cyanyu, mwizere yuko mutoye mudatenguha muwo muzaba mutumye ku rugamba. Murakoze. Green Party oye! Abanyakamonyi oye! Murasobanutse. Amashyi menshi cyane. DJ tuzamura umuziki b'abashyucyarugamba b'ababyinnyi batera agatambwe basusuruke. Ubwisanzure mwitangaza abanyamakuru n'abakagira ubwisanzure, abana buri mutoya cyangwa n'umunyamakuru amushinga mikrofone akirukanka, uburyo impamvu yirukanka nawe nuko uvuga uti niba nawe ujya wisanzura ku munyamakuru ntagira kubaza rwose ntugire ubwoba, kubera itangazamakuru ryose rizaringana riringaniye rihabwa amahirwe ubushomeri mukuru kwima ugomba kubona akazi ku buryo umuntu azajyana agasatira agasanga mwese muri fize murafite ucuruza ubunyobwa bucuruzi, ucuruza indagara zicuruzi, ucuruza igitoki gicuruzi, ntabwo kandagira tariki 3 z'ukwezi kwa kane rwose Abanyakamonyi, ishyaka ryo kurengera demokarasi no kunyugisha u Rwanda ryo gusaba
ibyishimo bibyayo kuyitorana amahitamo meza kurwanya ruswa ndetse no gucungarirane guharanira uburenganzira bwa muntu no kwimakaza amahoro ije kugira mu mahoro n'umutekano byimakazwe ije kugira mu mugore akomeze ahabwe ijambo ije kurengera ibidukikije na demokarasi nambe tuyitore ije kugira mu mahoro kandi barazirikana ibanga muri bikanda ku mutima hanyuma by'amuvugasi ya gatatu by'imyaka mu cyumba maze nyine ikora kwa kurushye kugira ngo kimeze gitya uzasanga icyo gihari ukeye gikumwe ubundi bugire mu mirimo niyo mpamvu bagomba gutesha kumera ubwisanzure mu itangazamakuru gusigasira itegeko nshinga ry'igihugu cyacu kwishyira ukizana kw'ikiremwamuntu uburezi bufite ireme nibyo ushyize imbere abanyarwanda bagiye kujya turarya saa sita bongeye kujya mu nama bashyiraho n'akabogamiro none ubushomeri bucike burundu ibibazo by'abanyarwanda n'ubukemike igifaransa n'icyongereza bigiye kugera mirongo itanu kuri mirongo itanu sosiyete sivile zihaguruka tora Green Party ije kugira mu mahoro n'umutekano byimakazwe ije kugira mu mugore akomeze ahabwe ijambo ije kurengera ibidukikije gushinga amategeko umushinga kugira ngo umushahara abashinzwe umutekano wiyongere maze nabo bajye bari mu mutekano bavuga bati kabisa bajye mu cyaro ikintu kirimo ariko kandi bati byaba byiza tubakiye n'amazu yakora neza ariko abantu b'abagabo hejuru y'imbeho ingabo z'u Rwanda irimo ku mugoroba iyo bakwiye umutekano bavuga bati yego Green Party ari kurimo gutsindwa oya wambwiye gatatu ariko kwa turi muri haso repetition rero tugiye kugenda neza Green Party noneho ka gatatu ngiye kumva se mwana ni menshi uzi kugeza kuri 20 uretse na 30 akanyuma mu ndori mwana numvise ko nabindi kureba tugiye kureba morale ngaho Green Party twimakaza umuco dufatanye kurengera ibidukikije cyahungabanya umutekano maze igihugu cyacu byivanga kigali kiziwe cyiza kigendwa abantu rw'amahanga umusemburo w'iterambere Green Party turi inyuma twese nk'abanyarwanda uzahora uri ku isonga uri umusemburo w'iterambere Green Party Green Party nk'abanyarwanda Green Party kimbere Green Party komera Rwanda Merenza gataya Green Party murakoze na perezida w'ishyaka DGPR igire hino akorere abatubaniye mu ngata kandi ni mukuru ni ijambo rya mukuru afite byinshi atugezaho murakoze
Kamonyi oye! Gihara oye! Nyunda oye! U Rwanda oye! Rw'impate oye! Turishimye uyu munsi kuba turi kumwe namwe, kandi tubanje gushimira abayobozi b'inzego z'ibanze, bwana gitifu w'umurenge yatwakiriye, dushimira n'ubuyobozi bw'akarere n'abandi bashinzwe umutekano bose bakomeje kuturindira umutekano hose aho tujya mu Rwanda. Mwese turabashimiye cyane. Murabizi ko umwaka ushize twari kumwe namwe hano, twari turi hariya, kandi twarabashimiye. Nagira ngo mbere yuko nkomeza mbanze mbashimire ko mwadutoye. Turabashimira cyane amajwi mwaduhaye, nubwo tutatsinze ariko yagize akamaro. Yagize akamaro, kandi ibyo twavugaga byinshi cyane nk'uko kandida depite Alexis yabivuze. Mu byinshi twavugaga umwaka ushize twifuza kuzakora tuyoboye iyi guverinoma, nubwo bitakuze ariko bimwe byatangiye gushyirwa mu bikorwa. Bivuga yuko tutavunikiye ubusa, ntabwo tutavunikiye ubusa, kuko icyo twifuza cya mbere ni imibereho myiza y'Abanyarwanda. Ibyo twifuzaga harimo no kongera agashahara abasirikare n'abapolisi, hari akantu kiyongereyeho, nubwo atari kenshi ariko nako kariyongereye. Ibyo twari kwicecekera kari gusigara nta kiyongereye, nubwo nako tuvuga ko tugomba gukomeza kwiyongera, ariko nakagize kabonetse rero turagashimira. Bya mituweli yawe bibabwiye ko ari icyakoretseho kuri mituweli, ariko ntabwo biragira aho twishimiye, hari ibindi tugomba gukosora. Hari n'ibindi twasabye bitandukanye bigiye bigenda bitandukana, bigenda bikorwa bishyirwa mu bikorwa. Uyu munsi noneho tugarutse kugira ngo twongere duhane igihango, kugira ngo turebe ko mwakongera mukadutuma. Ubushize byari bigoye, hari umwanya umwe twashakaga, kandi twari tuhanganye n'abandi nabo bari batoroshe, byari bigoye. Ubu noneho imyanya turimo gushaka imyanya myinshi, imyanya 53. Mu by'ukuri mutwizeye ntabwo twabona muri buri myanya 10, muri imyanya 53 twabona. Tubonye muri imyanya 10 rwose twaba intumwa zanyu zenyewe, twabavugira kandi byashoboka. Byashoboka kandi byakoreka, kuko byinshi byashoboye gukoreka tutariyo. None batwigereje ntibyakunda kurushaho, amata yabyara amavuta. Nukuvuga ngo turabasaba tugirira icyizere ku tariki 3 y'ukwa cyenda mukaduha amajwi yanyu. Ntabwo azaba ari njyewe Frank Habineza, azaba ari Green Party. Aho muzajya mubona hari inyoni ishishoza, inyoni ya mbere ku isi mu gushishoza yitwa kagoma, abandi bakayita ikizu, mu cyongereza bakayita eagle cyangwa egg. Iyo nyoni ni kirango izaba ku kirango cyacu, tukayita yitora. Nimuyibona niho hazaba hari Green Party. Aho nimuhatora muzamutoye Frank Habineza, muzamutoye Mugisha, muzamutoye Aime, muzamutoye bari bose, ngiye kubereka mu kanya. Ku nyoni ni ibintu byoroshye cyane, nta kindi kirango gishaka gifite inyoni uretse twebwe. Ubwo n'ubundi dushize no kuzirengera, nazo ni izacu, niyo mpamvu twayishyizeho. Nagira ngo noneho banze mbereke abakandida mbere ko nkomeza. Abakandida mwese ndabasaba ko mwaka
Frequency ahangaha ni frequency mwongeye frequency ariko muzika ntabwo umutuku nyine kuba ko ari gufata ngo cyane urabikora frequency yigabanya umuhanda agabanye abantu b'abakanda bacu hariho abagore 14 kuri lisite y'itora, hakaba n'abagabo 18 kugira ngo bose barahari abandi bashobora kuba bari ku ruhande. Ni ukuvuga ngo kuri iyi lisite yacu aba bose ntabwo muzababona ikata y'itora, ariko amafoto yabo ari kuri iki gipapuro kiri hano hejuru. Ikata y'itora hazaba hariho gusa ikirango kiriho iyi nyoni navuze ya kagoma. Ni mu gutora bamwe muri aba bazajya mu nteko n'abandi bazabakora indi mirimo ikomeye, kandi tuzaba intumwa zanyu zenyewe, tuzabavugira, tuzaba tugaruka bagisha inama, tuzakora agashya. Turifuza yuko abadepite bazajya bamanuka baganire n'abaturage mbere yuko amategeko atorwa, kugira ngo umuturage yishimire iyo tegeko, yishimiye na leta yiwe. Kuko ikoze itegeko kari mu kubitaho hejuru, atazi n'ibyo ari byo arababara akarakara, ugasanga ari bijujutse kandi byoroshye cyane. Tuzashyiraho bije buriya abadepite bazajya bamanuka baganire n'abaturage kuri ayo mategeko mbere yuko atorwa, ndetse turashyiriraho n'indi gahunda nziza y'uko umuturage wese ashobora gutanga igitekerezo cyiwe kikavamo itegeko, tuciye kuri bita interineti, ku rubuga nkoranyambaga, kuri rw'inteko. Umwana wese, ndumva abana bose biga pirimeri ubu bazi kwandika kuri ordinateri, kuri ya mashini, kuko barabigishije abana. Umubyeyi udashoboye kwandika yabwira umwana ati ngewe ndifuza itegeko runaka, umwana akabyandika, noneho bakabisasakaza, abantu bakabimenya, abantu bakabijya babitorera kuri interineti, haboneka amajwi runaka, inteko ikicara ikagana ku gitekerezo cy'umuturage kavamo itegeko. Ni ukuvuga ngo turashaka inteko yegere abaturage, ye kuba ari inteko ibakimurira gusa, ahubwo yegeye abaturage bashobora kubigiramo uruhare, bakagira gutanga ibitekerezo bikavamo amategeko. Ni ukuvuga ngo ari za ONG, sosiyete sivile, umuntu wese ashobora kugira uruhare. Nagira amashimwe arakanda wongera bicare. Murakoze cyane. Muri gahunda n'ubundi tuzaharanira ko habaho amategeko meza arebera abaturage, hazabamo n'ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, cyane cyane ko aribyo bitunze abanyarwanda benshi 95% bitunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi. Icya mbere, ku bantu bose bifuza gukora umushinga mu buhinzi n'ubworozi, tuzabashyiraho ikigega twakwita banke ijyanye n'ubuhinzi, wakwita mu gifaransa banke rwandaise de l'agriculture et l'élevage, cyangwa Rwanda Agriculture Development Bank ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi. Wajyayo ukabona amafaranga agufasha y'inguzanyo, ariko nta intérêt iriho, nta nyungu uri butange. Kuko hari izindi za banki z'ubucuruzi uragenda ukagusaba 15%, 20%, ugasanga ujya kurangiza gukora amafaranga yose yarashize, ahubwo ukaza gusha n'inzu yawe. Iyo banki tuzashyiraho zari banki umuntu wese ashobora kujyayo akakayo inguzanyo agakora, kandi ntabwo nyungu ari butange, ahubwo ukamuteza imbere gusa ashinzwe kwishyura ayo mafaranga kugira ngo n'abandi bazayakoresha. Iyo banki tuzashaka amafaranga yayo avuye mu kigega cya leta y'u Rwanda, ndetse dushaka no kuyashaka mu bindi bigega mpuzamahanga nka banki y'isi n'ahandi hose. Iyo tegeko rizadufasha guteza imbere ubuhinzi, tutanga n'uburenganzira ku muturage wese ushaka guhinga umurima we ahinge icyo yifuza. Tukuraho iriya gahunda yo kurandura imyaka nk'uko babivuze, umuntu wese akahinga icyo yifuza mu murima wiwe, ariko noneho na leta nayo ifite gahunda yo guhinga igihingwa kimwe nk'uko igishaka, ikabona ubutaka bwayo aho yagihinga, noneho ukaba yakigurisha muri bwinshi. Ariko ngewe gasambu kanjye nshaka gushamo ikijumba, nshaka gushamo ikigori n'igishimbo, singira umuntu ubimbuza.
ibyo tuzabiharanira. Ayo mategeko azajyaho ariho tuyavugurure dufatanyije n'indi mitwe ya politike izaba iri mu nteko. Icyo ni kimwe. Ikindi turwanye imirire mibi. Hari ikibazo cyo kugwingira mu bana mu Rwanda kimaze kugera kuri 38% kugwingira kw'abana. Ejo twari mu karere ka Nyabihu ho biri kuri 48%. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Nukuvuga ngo abana b'u Rwanda baragwingiye, kandi iyo umwana agwingiye ntatekereza neza, ntakura neza, ntiyiga neza. Nukuvuga ngo ntabwo azavamo umuturage mwiza ejo hazaza. Akenshi bikatera kandi ari igihe binahari ibiryo byo kurya, ariko nta kumwigisha neza, ugasanga umwana uramuha ubugari gusa, cyangwa imijumba gusa, kandi ugize umujyanama w'ubuzima akakugira inama, cyangwa no ku ishuri abarimu bakakugira inama ushobora kumenya ukuntu twarya neza. N'izo nkoko tujya kugurisha twatwahirya cyangwa n'iyo gitwarirya tukabigisha, tugashaho gahunda na bije ya leta ishobora gushyigikira kurwanya ikibazo cyo kugwingira mu gihugu cyacu, kuko ikibazo giteye agahinda kandi ntacyo twabuze. Nuvuga ngo inteko ishinga amategeko izabisuzuma, kuko n'ubundi inteko ifite gahunda yo gukurikirana ibikorwa bya guverinoma, ntabwo ari ugushyiraho amategeko gusa. Inteko isuzuma ibikorwa bya guverinoma, ikareba ya mishinga ya guverinoma, bya bintu perezida wa repubulika yemereye abanyarwanda gukora niba birimo gukorwa, ya mafaranga atangwa niba atarimo kuribwa muri ruswa gusa, arimo gusesagurwa. Ni inshingano z'inteko gukurikirana ibikorwa bya guverinoma. Tuzabikora neza, tubikurikirane, ayo mafaranga ashinzwe gufasha abana bacu akoreshwe neza, iyo ruswa ibirimo iveho, kugira ngo umwana wacu akure neza, arye neza, abeho neza. No mu burezi twarabivuze, turabisubiramo yuko tureme y'uburezi dufite inkingi 3 dushingiraho, tutangiriye ku mwarimu. Umwarimu ntabwo ashobora gutanga uburezi abayeho nabi. Tuzabanza turebe ko umwarimu imbereho yiwe iba myiza, tumwongerera agashahara. Cyo cyambere nawe ashobore kwibeshaho no kubeshaho umuryango wiwe. Icya kabiri, umwarimu yaba amaze kumera neza, turebe n'umwana wiga. Uwo mwana wiga afite ubushobozi bwo gufata ibintu, ameze gute? Agiye umwana ava mu rugo nta kintu yariye, niyo yaba yariye umwagera saa 4 yashonje, agomba ko gahunda saa 4 umwana kugira ikintu anywa ku ishuri cy'igikoma kirimo nayo mata, kuko amata bavuze ko ahari, zadujesha mu gikoma umwana kimwe. Bigere saa 6 umwana abone ifunguro ryiza ry'akaboga n'agafurubi. Birashoboka, ntabwo amafaranga yigeze abura, ahubwo mwarabyumvise arabarusesagura bayarya bakayamara. Mwarabyumvise miliyari n'imiliyari zirabura. Umwana namara kurya kahaga akaba ameze neza, aziga kandi azafata neza umutwe, mwarimu nawe yishimye. Ikindi turebe kuri programme y'uburezi, hari ikibazo cy'indimi nyinshi. Ubu habaye ururimi rw'icyongereza rwashije hejuru, kandi abantu bagomba kubwigisha aribo barimu bacu barize mu Gifaransa batabisobanukiwe. Tukavuga ngo twebwe turifuza yuko politike y'indimi ebyiri, Igifaransa n'icyongereza, igomba kugaruka zikagira iringanira. Abantu bakoresha Igifaransa, bakoresha icyongereza, byose ku buryo bungana, atari ugushyira icyongereza hejuru abazi Igifaransa bagasubizwa hasi. Twifuza ko byose biringanira nk'uko biteganyije mu Itegeko Nshinga ya Repubulika y'u Rwanda twese twitoreye ndetse twavuguruye ejo bundi. Tuvuga ngo iyo politike ya bilingualisme tuzayishyigikira, dushaka amategeko abisigasira, ikoreshwe mu mashuri no mu nzego za leta hose. Noneho na wa mwarimu yigisha ibintu byasobanukiwe, ibintu bigende neza, wa mwana azarangize kwiga asobanukiwe neza ibyo yiga, ameze neza mu mubiri, akora na siporo, na mwarimu ameze neza. Niho tuvuga tuzagira ikintu bita ireme ry'uburezi ishingiye ku Banyarwanda, kandi risana icyizere cy'u Rwanda rw'ejo. Aho niho Rwanda twifuza. Green Party oye! DGPR oye! Niho Rwanda rwiza twifuza. U Rwanda rwiza umunyarwanda yiyumvamo, yishimiye igihugu cyiwe, afite uruhare mu mategeko amukorerwa, arya neza, abaho neza, kajya n'umutekano ku biryo. Umutekano w'ibiryo naho ni ikintu gikomeye cyane. Mpamvu mbivuga nuko nzi yuko ubu umuntu usigaye utera ibigori ntabwo bisubiza mu ndakira bikarangiriraho. Ibirayi basigaye bakora ibirayi imbuto z'imvaruganda, uratera rimwe kuzangira kujya kugura imbuto. Ibishimbo n'ibitoki, n'urutoki muzabona ejo bundi uzajya rushira, ugomba kujya kugura igitoki uri butere. Utashobora kuvuga ngo kizashibuka ukuremo igitoki cyongere gikuri, biragishoboka. Ubwo ibyo byose ni ibintu biteza ibibazo
byangiza umubiri wacu, ubara indwara zacu za kanseri. Tutangiye kuba ko kanseri yiyongereye mu Rwanda, nta handi biva muri ibyo bintu turya iyo bivamo za kanseri mu biribwa. Ni ukuvuga ngo tugomba kubirwanya dushyiraho umutekano ku biryo. Ikigo cy'igihugu gishinzwe umutekano w'ibintu bijyanye n'ibyo ariko cy'ubuziranenge, ariko noneho tuzashyiraho itegeko riturengera neza kugira ngo ibintu biva hanze itegeko riturengere na leta irengera abaturage bayo, ndetse bishyirwe no mu bikorwa. N'izo mbuto z'imvaburayi cyangwa z'imvaruganda tuzice, tugire imbuto zacu za kinyarwanda n'ubundi zaradutunze iyi myaka tumaze dumva irenze n'igihumbi tubayeho u Rwanda, tutatuze n'izo mbuto ziva hanze. N'ayo mafumbire mvaruganda atwikira ubutaka, dushobora kubona amafumbire mborera, amafumbire meza, yose akadufasha. Dufite n'ikigega tuzazana, ikigega gishinzwe guteza imbere imishinga ijyanye no kurengera ibidukikije, bacyita Green Investment Fund. Icyo kigega cyangwa iyo banke, umuntu wese uzaba ufite umushinga ufite aho uhuriye no kurengera ibidukikije cyangwa kurengera ubutaka, kurengera amazi, uwo mushinga uzaba hari ikigega kizaba gihari kimuteza imbere. Nzi yuko mufite ibibazo by'amazi inaha, ibibazo by'amazi ari igihe leta itashobora kugeza ahantu hose, ariko nk'icyo kigega kizaba gihari. Ufite umushinga wawe ushaka kuzana amazi, kiba cyagufasha ukuba wayazanira abaturage. Ubwo turifuza yuko buri munyarwanda yagira amazi meza yo kunywa ya robine, ashobora kuba yakugeraho mu rugo iwawe, udafite muzu niba abe hafi y'iwawe, kugira ngo twe kunywa ya mazi biroha ndetse abamoza misungo n'ibindi byose nayo byongera bigateza izindi indwara. Ni gahunda nziza, byose ni ubushake kandi byose birashoboka. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, iyo byose mbabwiye ntabwo bishobora gukunda keretse tariki 3 y'ukwa cyenda. Mwibutse, ndabizi ko hari n'abandi barimo kubasaba amajwi, ariko mumenye ko twebwe turi bamutate ngo twabaye intumwa zanyu kuva kera, twabavugiye kuva kera. Nk'uko uriya mugisha bababwiye, twabavugiye natwe twarivugiye, noneho turashaka ko noneho gutuha icyo cyizere tubavugiye neza, tuvuga ati dufite abantu barutumye. Kuko hari igihe batubaza se ninde wabatumye, hari igihe babitubaza. Turifuza yuko mudutuma utariki 3 y'ukwa cyenda muzashyira igikumwe cyanyu hariya hari inyoni, aho uzabona inyoni y'ikizu, inyoni ireba kure, aho niho uzashyira, uzaba udutumye kandi tuzagaruka ubana ubusabane, kubera ko tuzaba tuganira ku kintu cyose mbere yuko gishyirwa mu bikorwa. Mwishimire leta yanyu, mwishimire amategeko abakorerwa, kandi twese dufatanye mu kubaka igihugu cyacu. Mujye amahoro, murakoze cyane. Winipate oye! Winipate oye! Nijya dushaka aririmbo kandi katora. Umusingi wa demokarasi inoze, umunsi wageze ngo dushimangire demokarasi, twerekane ishyaka nyaryo, iryo bose bavuga imyato, ibyo babonamo ubushobozi, twese turi inyuma, ibirori byo kwamamaza abakandida b'ishyaka hano mu murenge wa Kamonyi birasojwe. Asigaye tubifurije ijoro ryiza abaturage b'umurenge wa Runda, abaturage b'akarere ka Kamonyi. Itariki ni ya yindi, umunsi ni wa wundi ku itariki 3 z'ukwezi kwa cyenda. Ahasigaye ibanga riri ku mutima. Murakoze cyane. Ni inshingano z'inteko yo gukora amategeko yo gukurikirana ko ibikorwa bya guverinoma birimo gukorwa neza. Tuzakurikirana ibikorwa bya guverinoma, tubaye amafaranga agenewe gufasha abana, niba akoreshwa neza, niba ari n'ikibazo tugikemure, niba ari ruswa bayiriye bahanwe, n'ayo mafaranga agaruzwe. Tuzabikurikirana dushyiraho n'amategeko abereye kugira ngo n'abana bacu bakure neza. Mu burezi naho twahagarutseho tuvuga yuko muri gahunda yacu y'uburezi n'ubundi ishingiye ku mahame 3, ari kuri mwarimu, ari ku munyeshuri, ari no kuri porogaramu. Kuri mwarimu gahunda yacu ni yindi yo kongeza umushahara mwarimu kugira ngo yigishe ameze neza. Ku mwana gushyiraho porogaramu bije ifashe umwana kugira ikintu arya saa 4, kanywa igikoma kirimo amata, noneho saa 7 umwana akabona ifunguro rihagije
irimo indyo zitandukanye indyo wavuga intungamubiri twakwita balance diet. Noneho utwizera ko umwana wariye neza wariye ikintu kumanywa atafite adashonje aziga neza agafata n'ikindi kikajyana programme tubanza kurimi kwigishirizwamo tushaka kugarura bose kuva ku bana bo hanze kuva kuri primaire umwana wese wiga yaba ari uwo kuri university yiga ubwo bareba kuri university phone bakuru cyane ariko kuvuga muri primaire secondaire gardienne gahunda kabaho ku buryo umwana wese wiga agira iyo funguro kumanywa ndetse narinjeze kuri kijyanye n'indimi programme ya bilingualism ikagaruka kubyo indimi zose Gifaransa n'icyongereza byakoreshwa wa mwarimu wize mu Gifaransa yigisha mu rurimi yumva wakujya kumubwira kujya kwigisha mu cyongereza atacyumva agatanga ubumenyi butuzuye kandi abuzi kubera ko ururimi rwa mucyanzi none tukuva yuko hari icyo mubona umuntu yavuga ngo impact y'uko kwigisha indimi nabi kuri ireme ry'uburezi ryirwa rivuga umuntu yavuga ngo hari aho bihurira kupfa kwaryo yego cyane kuko umwarimu yize mu Gifaransa ukamushyira mu kujya kwigisha icyongereza atakizi ukamuha training y'ibyumweru 2 kugenda wigishe ibyo wize biology mu cyongereza ntabwo bishoboka nuvuga ngo bwa bwenge azi ntashobora kubwigisha ku transfer abita ku transfer kugira ngo abuhe undi muntu ntabwo bishoboka niba umwana none baragenda ugasanga kwa kundi bashizeho gahunda yo kwimura abana gusa abana bakabimura watsinze wese bakafa kwimura kubera ko nuba yigishije nawe yabicishije ibintu batabyumvise neza byarangira wa muntu warangije agize no gusaba akazi ni wa muntu usanga n'ubundi atazi no kwandika lettre isaba akazi mujya mubibona nyine abantu bajya kurangiza university batazi kwandika gusaba lettre isaba akazi bajya no mu kazi kakabananira ugasanga kandi barize bafite impamyabumenyi so ibyo byose byateje ikibazo cy'ireme ry'uburezi tumva kubisubiramo cyane ko dufite n'amahirwe y'uko minisitiri wacu w'ububanyi n'amahanga arimo kwiyamamariza kuyobora umuryango w'abantu bavuga ururimi rw'igifaransa la francophonie bavuga ati minisitiri nayobora uwo muryango kandi nawe afite inshingano zo guteza imbere ururimi rw'igifaransa natwe rumva bizaduteza imbere kugira ngo gahunda yacu turimo kuvuga nayo ishigikirwe cyane ko bishyigikiwe n'itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda. Umuntu yavuga rero ngo kwica ireme ry'uburezi byahereye muri minisiteri cyangwa se mu bapanga gahunda z'imyigishirize niho byapfiriye n'ubundi muri gahunda yo mwihindagurika rya gahunda y'uburezi harimo ihuzagurika kambyite gutyo barambabarira ariko buri kanya ngewe nige Butare hari ibindi habaye amashuri 6 yisumbuye abanza abaho ubusizi abaye 9 ubigeze kuri 10 gahunda z'uburazimika buri kanya ugasanga noneho ni umuntu yavuye hano akajya mu gihugu nk'ikibugande bashaka nabo gushira bikabananira ugasanga umwana bamusubije inyuma kubera ko ntago biri kuri standard imwe ni muri East Africa twifuza ko ibintu bihuza n'ibindi bihugu bikaba ari ibintu international wava no kajya muri Kenya n'uwagiye umuntu gusubiza inyuma bavuga ngo ntabyo wize wajya muri Kongo ntibagusubiza inyuma bikaba ari ibintu bisobanutse nta cyozo gihari n'abavoka bava hano barangije kwiga ubwavoka iyo bagiye Bugande ntabwo bashobora kubemera kugira ngo bakore akazi k'ubwavoka bamubwira gusubiramo kandi yarize afite ubumenyi bwose kuko gahunda ntabwo ziba zihuye neza so turifuza ko ibintu biba bisandari umuntu ashobora kuva hano akajya gukora muri Kenya ariko n'indimi nazo zikadufasha kugira ngo nushaka kujya gukora muri Kongo ntagire ikibazo kimuzitira. Frank umwaka urashize urenga mwiyamamaje n'ubundi mwahataniraga umwanya w'umukuru w'igihugu ntibyabahiriye uyu munsi ikizere mu gifite mute cyangwa se muragikura hehe cyuko noneho abanyarwanda aho muri kunyura hirya no hino bashobora kubaha icyo cyizere mu gihe umwaka ushize bitarya wenda wabihuza no kutubwira wowe ushize ku ijana ugereranyije iminsi irimo iragenda igana ku musozo kurangiza kampeni ku ijana ugereranyije wowe kuko ubona kampeni wabishyura amafaranga yo gutsinda. Icyambere ubushize twari tuyamamaza umwanya umwe gusa wo kuyobora igihugu cy'u Rwanda kandi twari turimo kwiyamamaza n'umukandida wari usanzwe ayobora igihugu cy'u Rwanda kandi amaze imyaka akiyobora mu by'ukuri byari bigoye cyane kugira ngo dutsinde ariko ubu ntabwo turimo gushaka umwanya umwe turimo gushaka imyanya 53 niyo twavuga irimo gushakwa buri muntu wese agomba kupiganira twebwe tubonyemo n'imyanya 10 gusa irahagije indi 43 gatwarwa n'abandi bivuga yuko ntabwo ari umwanya umwe urimo gushakwa arishaka imyanya 53 abayishaka turi 5 turi imitwe ya politiki 5 n'abakandida 4 ubwo tuvuye ni 9 muri iyo myanya 53 n'abantu muri iyo mitwe ya politiki 5 n'abantu 4 twese ntabwo twaburamo imyanya yadukwira kugira ngo tugere muri iyo nteko birashoboka ariko cyagiye wari umwanya uyu
umwe gusa so aho no dukuri cyizere kandi handi dukuri cyizere nuko dufite programme politique nziza ikunzwe n'abanyarwanda kuko twe turabavugizi b'abanyarwanda tuvuga ibibazo byabo kandi tukabishakira n'ibisubizo byabo kandi nyabimwe twavugaga byinshi byagiye bikemuka tutagiye no muri iyo nteko none tuyizera ko abanyarwanda bazaduha icyo cyizere tugiye mu nteko tubavugiye neza no bikemuke neza aho tuvuga uyu munsi na karere ka gatandatu tugezemo twiyamamaza cyari utundi turere 23 navuga yuko umunsi w'ejo wari mwiza cyane twiyamamaza mu karere ka Rubavu na Nyabihu twagize ubwitabire buri hejuru cyane abantu bari mu bihumbi barayitabiriye kandi barabyumvise neza cyane ariko na hano Kamonyi nabo abantu bitabiriye bizagenda neza cyane cyane yuko n'abayobozi b'inzego z'ibanze batangiye kugenda babisobanukirwa nabo bemeze nka mbere aho batabyumvaga babuza abantu kuza tugenda bisobanuka gahoro gahoro n'abaturage bazaje babyumva noneho bazihitiremo uwo bashaka ufite ikibazo banki mwavuze izita ku wenzi zizateza imbere wenzi mwebwe yo muyivuzeho izahagara bitari cyo kibazo mwavuze cy'abantu bagifite ikibazo cya stunting cyangwa kubinjira bafite ikibazo cy'imirire mibi ndetse n'inzara iyo banki izafasha cyane gukemura ikibazo imirimo unavuga ati ndihangira imirimo mfite igishoro bashizeho ikintu cyita BDF nayo isa nkaho nayo ari ikintu kigoye cyane kugira ngo uzabonemo amafaranga nuvuga ngo iyi banki umuntu ashobora kuzagenda ari urubyiruko urangije kaminuza ukaba wowe gukorera umushinga wawe cyane cyane ko 95% by'abanyarwanda batuza n'ubuhinzi n'ubworozi nuvuga kandi abo banyeshuri bazaba barangije cyangwa se abantu barangije uvuga ngo ibiryo n'ababyeyi bamwe baba bafite n'ibiryo bafite inkoko bafite amagi barayagurisha ntibayaha abana babo tugomba kubigisha ati ya magi niba ufite 10 ane yasige mu rugo abaha abana bawe bamere neza niba ugurisha 6 gusa tukagenda tubigisha tukurikirana twongeramo na bije